Hello, nizere ko mumeze neza, nanjye meze neza, nkuko mubibona rero turi mu gikoni. Ngiye kubereka uburyo bundi ushobora gutekamo ibirayi, ukaba wagira ngo ni amafiriti asanzwe watetse, ariko hari ukundi wabigenje, hari ibindi bindi wagiye wongeramo ku buryo umuntu yibaza ati bino bintu bitetse gute. Hano rero turifashisha ibirayi ngibi nabitogosheje byahiye, dushyiremo agasereri, turakoresha n'iyi corn flour. Twababwiye yuko hari ukuntu nyine ikora nk'ifarini, isuru niko navugara, iyi ni nkabyo, bijya kumera nkabyo. Turifashisha rero na black pepper, twifashishe na turmeric kugira ngo bise nk'ibihinduramo akabara k'umuhondo mo gake, ndetse na baking powder kubera ko turi bubiteke mu mavuta. Twagiye rero turanumba gutya, tubinombe byose neza. Ibirayi rero twamaze kubinomba neza, turongeramo za sereri. Dushyiremo na baking powder cyangwa se chapa mandazi mu kugereranya. Dushyiremo na yi corn flour, bituma nyine byegerana. Twagiye maze gushyiramo rero corn flour, ndashyiramo n'uturungo ariko utadufite, ntacyo byaba bitwaye. Turmeric irakora bya hatari na black pepper. Ubundi mvangavange. Vanga. Abiringira imirimo itegetswe n'amategeko bose. Ibindi mbivange byose. Umunyu ugomba njye nawushyize mu birayi mbitogosa, ariko utawushyizemo ubu wawushyiramo nyine. Intoki rero kubera ko zikarabye, ndareka mvangishe intoki ngo twihute. Igipondo cyacu rero cyamaze kuboneka, ariko tugishyira hano kiriho akantu z'agafuga cya kugira ngo kidahita kimata. Thank you.
kuri ya teseri igeze ntoya ndi ngende ngira gutye igikombe cyanjye byo turabikura ariko turongera tubikoreshe ntabwo tubijugunye tunato ndongera ngire ntya like this. Uyu ni umufuniko w'akajerekani hatagira uwibaza ati si icyo kintu ni igiki. Akajerekani. Cya gikondo rero cyo mu birayi ni ibi ngibi byavuyemo udakunda amafarini utagira gute wakwikorera bino bintu ni ikirayi na sereri ugashyiramo udafite iriya konisitaci washyiramo intuza agafarini gakeya bitabayemo nabwo byinshi muraziko ifarini nyine ni ukugira ngo byegerane ubone uko ukora igikondo gikomeye noneho rero tugiye gushyira mu mavuta igikurikiye shyiraho amavuta then dushyiremo amavuta yahiye turashyiramo ntibyankungira cyane kuko naje gukora akisida merci beaucoup naje nyine gukoramo akisida akisida nayo ikoze mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na kane ubu tuvugana amaze imyaka icumi akishari n'umumotari wari umwari wa elisapa yarapfuye afatitse akaguru gutya umutwe urasandara burayini byose birasohoka ngonje na shenye muri kumara ndi baramwiki ikintu nibuka nuko navuze ngo baratugonze ni kintu kintu cyonyine nari mfite ibintu byose nanjye gukanguka mbona ntabwo nuko umubiri wose mbona ya something like that so nyuma urumva naje kubagwa bahazamo kuzamo akantu k'agakosa ntabwo navuga ko ari aha batugongeye hano iremera riba kuri stade amahoro aya marembo ni utwo ugana kuri wegeranye n'iyo banki ya gisirikare turashyira mu mavuta dutegereze bihindure irange then duhindure ya baking powder twashyizemo iri gutuma bisa nk'ibigimba muze birayi byacu rero hasi turahindura no hejuru hashye
nibisha dushiremo ibindi gutyo gutyo urabona ukuntu bisa neza ushobora kumenya ko ari ibirayi bibonye ari ubwa mbere abarayege mbisanze ahantu pe nuko wenda njye mbizi ariko undi ashobora kugira ngo ni amandazi cyangwa se akaba yayoborwa ibintu se bikozwe mu cyo ariko urabona ko ari ibintu bisa neza kabisa ntashobora gukeka ko byaba bikoze mu birayi bya birayi byacu rero dore ibintu byavuyemo isi urabona ko ari utuntu twiza rwose dusinakisi wategura kabisa turaryoshye ya black pepper twa dusereri twashyizemo irahumura uva muzabigerageze namwe mwumve mwumve ukuntu bimeze urabireba ariko tala.